Se nk'uyu mukozi aba ari kumbaza ikira. Allo? Ko sha bite? Ako se sha uri gushaka kuruhuka wageze ku kivure. Uraba utari washobora no kwigurira ipantaro ngo urashaka kuruhuka. Aya ntabwo ari ibyo sha, manza ukora noneho nugira icyo ugeraho nawe uzakenere kuruhuka nkatwe sha. Sha, mbese hari ikibazo ufite? Sinaguhembye ejo bundi, none ubu uduceri naguhembye ushaka kutujyana mu nkumi wacana we, aho kutuzigama ngo ukomeze ukore uko tube twinshi, ubwo ushaka kujya kutunyweramo byeri. Wanyweye amazi si sha ugaceceka, ko nzi ko nayo amara inyota, ubu ugiye kuyasindira mu ntoki.